Inkuru nziza ya Yesu Kristo nk'uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abigishwa bari bateye mu ruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira ati, ntawe ushobora gukorera ba shebuja babiri, azanga umwe akunda undi, cyangwa azibanda kuri umwe asuzugura undi. Ntimushobora gukorera Imana na bintu. Nicyo gituma mbabwira nti, mwihagarikwa imitima nuko muzamera, ari ku bibatunga cyangwa ku byo muzambika umubiri wanyu. Ubugingo se ntiburuta ibyo kurya, umubiri se wo nturuta umwambaro. Nimurebe inyoni zo mu kirere, ntizibiba, ntizisarura, ntizihunika mu bigega, nyamara so wo mu ijuru arazigaburira. Mwebwe se ntimuzitambukije agaciro? Ninde muri mwe naho yahagarika umutima ate washobora kugira icyo yongera ku bugingo bwe? Imyambaro yo yabahagarika iki umutima? Nimwitegereze indabo zo mu gasozi uko zikura, ntiziruha ntiziboha. Nyamara rero ndababwira ko na Salomoni mu bukire bwe bwose atigeze yambara nka rumwe muri zo. Niba Imana yambika ityo icyatsi cyo mu murima kiriho none ejo kikazatabwa mu muriro, mwe ntizabarengerezaho mwabemera gato mwe? Mwivunza rero imitima muvuga ngo tuzarya iki, tuzanywa iki, tuzambara iki? Ni ibyo byose ni iby'abanyamahanga bahibikanira. So mu ijuru azi ibyo byose mukeneye. Ahubwo mbere na mbere nimuharanire ingoma n'ubutungane bwayo, naho ibindi byose muzabigerekwaho. Mwiterwa impagarara n'iby'ejo, umunsi w'ejo uzazana n'impagarara zawo. Umuruho wa buri munsi urahagije. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Buriya abantu bose ntabwo banganya ubushobozi bwo gushaka ibintu, nacyo gituma habaho ubusumbane. Habaho ubusumbane mu bukire. Habaho n'abantu bavuga ndetse ko n'uduce tumwe na tumwe abantu bamenya gukora kurusha abandi cyangwa se kwirwanaho kurusha abandi. Abavandimwe bacu b'Abayahudi nabo bavugwa nk'abantu bazi gushaka amafaranga, bakanavuga ko baba bayakunda kurusha abandi. Bigatuma rero habaho inkuru nyinshi zo kubanyega, inkuru nyinshi zo kubacisha bugufi, bavuga nyine urwo rukundo rwabo rw'amafaranga. Hari inkuru y'umusaza Aburahamu wari urembye amaze igihe kirekire ari muri koma. Noneho aho azanzamukiye atumaho abana bose baraza. Bahageze umukambwe arishima, arababona, arabamenya,
asuhuza buri umwe ati Esiteri waje, akishima cyane agakanguka agasa nk'ukangutse. Benyamini nawe waje akishima. Dawudi waje akishima. Ariko birangije ngo arakanguka, none arabatse bicucu ko mwese muri aha iduka mwarisigiye nde? Urumva ko uwo musaza w'umukambwe wari muri koma ntabwo yarababajwe n'ubugingo bw'iteka, ntabwo yarababajwe n'uko agiye mu bundi buzima, ahubwo yari yibabarijwe n'iduka rye. Iduka rye niryo ryari rimubabaje. Iduka rye mbese ukuntu iduka rye rizakomeza nibyo yarashyize imbere kurusha ibindi byose. Natwe dufite ingero nyinshi, abantu ubona ageze ahantu ari akwiye gusezera, bamwe beza b'abakristo bagashaka kwiyunga n'Imana, bagasaba amasakaramentu, bagasaba penetensiya, bagashaka ko padiri ahagera, abo ubona bishimishije. Ariko hari n'abandi ubona bagitekereza iby'isi, barafashe ibintu nk'ikigirwamana, barafashe ibintu nk'ikigirwamana, kandi tugomba kubitinya kuko Imana yacu ntabwo ikunda kubangikanywa. Imana yacu ntabwo ikunda kubangikanywa. Shaka ko tuyikunda tukayiramya kurusha ibindi byose. Anacyo kibazo kenshi na kenshi tugomba kwibaza, se koko Nyagasani ndagukunda kurusha byose, kurusha bose? Ndagukunda kurusha imishinga yanjye, abana banjye, akazi kanjye, ibyo nkora byose niwe nshyize hejuru kurusha abandi, kurusha byose? Icyo kibazo rwose tukibaze mu gitambo cy'Ukarisitiya, kuko nicyo Nyagasani ashaka. Ntabwo ashaka ko tumubangikanya n'ikindi cyose. Ikindi cyose cy'ikiremwa, iyo tukibangikanyije n'Imana kiba ikigirwamana. Hari n'imyihibikanyo bavuze mu Ivanjiri, ukuntu abantu bahora bibaza byinshi nyine, uko ejo bazabaho, uko bazarya, babika, basevinga. Ni byiza cyane, ariko noneho iyo birenze urugero bisa nkaho udafitiye Nyagasani icyizere ko ari we ugutunze, kandi ko ari ukurengera, ko ari ukubeshejeho, ukagira ngo nayo mayeri yawe n'ubwenge bwawe bukubeshejeho, nk'uko twabyumvise mu Ivanjiri. Yezu arabyanga. Muzi naho yabwiye abigishwa bibaza ikibazo cye cy'impamba bagomba kujyana, se koko mwabemera gato mwe igihe nagaburiye abantu 5,000 ntimwabibonaga? Hasigaye amafangahe? Hasigaye imigati ingana ite? Kuki mutarumva ko mfite imbaraga zo kubarengera, mfite imbaraga zo kubatabara, mfite imbaraga zo kubagaburira no kubabeshaho? Mwe nimushaka iby'ijuru, ahasigaye ibindi byose muzabibona nk'umugereka. Ari nabyo Pawulo yavuze mu isomo rya mbere. Akomeje iri somo rikurikirana n'iry'ejo, aho yivugaga ibigwi, avuga ibyo yakoze byose, ariko avuga ko byose yabishobojwe na Nyagasani, kandi ko aho kwirata aziratana intege nke ze, ko arizo atura Nyagasani. N'ubu mwumvise ukuntu yavuze ukuntu yajyanywe buroho akajyanwa mu ijuru. Yarakwiye kubyiratana kuko yasogongeye ijuru, yatangiye kureba ibyiza by'ijuru, ariko ntabwo agumye aho, kuko Sekibi nawe yamuzaniye ikintu cyo kumucisha bugufi, uwo mugera tutazi uwo mugera uwo ari we wo. Bamwe bavuga ko ari igifu yarwaraga, abandi bakavuga ko ari imico mibi yagiraga kuko atabanaga neza n'abavandimwe, abandi bakavuga n'ibindi, ariko uwo mugera ntabwo tuzi uwo ari wo. Kandi ariko icyo tuzi ko iyo
Nyagasani ashaka ko umukiza ari kubikora, kuko Nyagasani waremye ijuru n'isi, Nyagasani waremye ibiboneka n'ibitaboneka, Nyagasani ufite imbaraga wamujyanye mu ijuru, uwo mugera ntabwo ari we wari kunanirana, ariko yashatse ko bidatuma yirata, uwo mugera nugumaho, ahubwo wowe ukomeze. Niyo mpamvu mpisemo kwiratira mu ntege nke zanjye, kugira ngo ububasha bwa Kristo bunyituriremo. Natwe muri igitambo cy'Ukarisitiya dusabe Nyagasani kugira ngo twakire intege nke zacu, tuzereke Nyagasani, kugira ngo ububasha bwa Kristo bushobore kuduturamo.